Shady, soma, soma. Oh, ya shash, soma. Yariko nawe naha. Oh, shash, mbabari, soma, wari mbabari. Shash, rakusko ni chana. Ngoba seja kukakata. Kuziri naha. Shona, hariko. Nago, shiri, njiri, yari njiri, nago, mbikunda. Uzajure kamuteteshi. Shiri. Regaburi, yu inichiri, na uri konsora, mira matunda, njine, na njiri. Mba, numba, mire, wenezu. Hariko, njure kamuwekeji. Ako nawe ashere bo mu ndaza kutuma mukanye bagushara ikintu ashaka kukubwira sha ndimba nukuri gira urongore urongora pe kubera yuko abantu basigaye badukeka ibaze ko ejo bane naciye kuri centre urumva none numva abantu banjyana inzara baravuga ngo dore wa mugore ngo wafungishije umugabo kugira ngo abone uko ngo azajya yinjiza abagabo ariko sibyo birabareba shashe sa abantu se nago babura kuvuga ahubwo reka nkubwire gira urongore uriya mukobwa urumva abantu nyine bajye babona yuko ufite umugore ubundi tujye twikorera ibyacu ntawe duhagaze hejuru yawe ese uriya mukobwa ko nabonye ari inyatsira n'inyatsise gute ntabwo yoroshye gute se kandi dore ejo bundi yaje kunsura ngo guke ngo yaje kugira gute yaraje da ndimba yaje kugusura ako ndimba ubwo ntago imbaba yari gase ku rugimbo Shangere reka nkubwire ndimba ati nago nchaka kuzasangira n'uriya mukobwa ndimba ngiye ntago mbishaka ndi imbeba se iri gata ku rugimbo se byashobotse byakunze kubera iki se eh yaraje ahageze yinjira yabyimbye yinjira yatumbye eh araza areba nkishira ijisho ryatukwira imeze gutya ngenda ngiye kumusuhuza nkubwo Preta seneri nkubite kibuno hasi. Yashaka gasiki. Ndamubaze se. Kwandakariye nibiki? Nusa ari abayiki? Ehe. Ubwo yaraje nyine arambira ndamubaza ese ni igiki cyakurakaje bigeza anga. Ngumva ngo ndagira ngo mbwize ukuri. Ngo ndagira ngo mbwize ukuri. Nese ukuri kandi ukuri kuye nagize. Ngo mama Sava ngo mupfane iki? Ndamganese mama savase ni mushiki wanjye wo kwa data wacu ngwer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 
karura yiterura meze nk'Idenes eh ngokwande ngokwasoanya yenterwa twari se ubundi yo ni eh buretse wumve mushiki wawe kwasoanya ubuse muziko ngo ubuse muziko ngo ibyanga ngo byanyu ngo kuri umusozi ngo batabizi n'ese ibyo bazi ni ibiki ngo bavuze ko ari indaya yawe ngo none ngo munemo muranshuka ngo mumbeshya ngo nzu ndongore ngo ubundi ngo mujye mubona ngo uburyo mwikorera ibyo mukora mukobwa ndareba ndumirwa ewe ubwo siyenteraga twari ni iyiki niyikira ariko shere ntagukanga ntagukange oya ariko rero n'ubusanzwe ndabona ubukwe bwajemo gishegesha kubera iki se none se shere ubu koko urumva ubwo bukwe bukibaye kubera iki se butangiye nawe rero nibyetse mba nawe erega n'undi bwari bwajemo gishegesha gishegesha se kandi vuye erega Marigarita nawe ngo arashaka kugaruka kusinoro Marigarita se kandi washate erega Marigarita wibuke ko twasezeranye mu mategeko kandi ntago twigeze tubona gatanya kugaruka rero ntago byaba ari ibintu bikomeye kuko yabagaruka mu rugo rwe oya nta kibazo nge tubanze buretse nge mbanze nkubwire bora mukobwa ngo yaravuze ngo ngende indaya nyine ubwo yaravuze ibyo byose narabipereje narabimenye mama sava ni indaya yawe uriya ntagukange ubundi sari ndavuga ngo ndi indaya kuri uyu musozi harutamuzi ko ari indaya harutamuzira ntago amaze gukuramo inda eshatu ntago yakuyemo ejo bundi iya gatatu yakuyemo ejo bundi ntago yari imuhitanye yarangiza ngo ndi indaya wese utari indaya da yazisamaga ari isugi abo se baryamanaga n'abagabo be yazisamaga atasambanye mama sava ibyo bintu uvuga warabyumvishe n'amatwi yawe yewe narabyumvishe ibaze ko ejo bundi twagiye mu isoko
nibere mu isoko ndimo ndahaha mugiye kubona mbona abantu buzuye hano ndahajya nsanga umukobwa arimo aramucyurira nyine amubwira ibyo bintu byo kwakuyemo inda arangije rega agira ikimwara ahita agenda turanamubura ntitwongeye no kumubona warabyiyumvira nje byo ndabizi mbihagazeho n'amaguru abiri ubwo ni ukuvuga ko ibyo byose urabizi ubizi mbega nko mu myaka ine ishize mbere y'imyaka ine umva ejo bundi nta n'ukwezi kurashira ariko mama savura umugome uri umurozi none se ubwo urakajwe n'iki ndakajwe n'iki mbega ibyo byose ukabura bizi noneho ukavuga uti reka mushyingire uriya mukobwa wamaze imbyaro ntibazigere babyarana na rimwe mbega ngende muhe ndimbati nawe agenda arindagira ubwo uba wirakaje ngende urananseta uriya se ugiye kumurongora ngo mubyarane ugiye kumurongora ngo umutere inda umva rero ngiye nkubwire ndimbati nanabikubwire utaranakora ubukwe uriya mukobwa yarugerama yagira ati muzaryamanira rimwe mukinjira mu nzu urumva hanyuma ikindi gihe cyose stop unyumve neza stop urumva iyi ni ipura yanjye ni njye njyenyine iserivye nta wundi muntu wemerewe kuyikoraho wa mugani n'ubundi ko nzamurongora by'agakingirizo ni agakingirizo ko gushyira mu rugo kugira ngo tujye tubona uko twikorera ibyacu nta muntu turi hejuru ku buryo batazongera no kudukeka kera ahubwo sheri reka ibyo tunabivemo ahubwo nyihera kabisa ndimba turabafashe subiza iminwa aho yari igiye turabafashe ndimba nta muvoma n'imwe wemerewe hano usibye kujyana iminwa aho yari igiye turabafashe subiza aho yari mutankinisha turabafashe ndimba ubu se wari uzi ko tutari bugufate ariko mwari basoma icyayi banyonye iminwa basoma icyayi banyunyuza wabibonye ariko uriya igicanye iki si ikizibiti digidi vuga ngo tugufatanye igihanga ntitukimufatanye mu ntoki hari nubwo yari agihishe ariko uriya ndimba nakubwiye ngo iki shyira hariya umuntu mama sava erekeza iminwa muri deregisiyo ntubuje pa ndimba ati nta kintu wemerewe kuvuga hano nicyo wavugisha ntukoreshe iminwa ukoreshe amano cyangwa iyo pura yawe bazajya biseriva buri munsi cyangwa igihorihori mpita ngihindura ikiryongyo bararyimigati barabibyara we rudishapa digidigi si kizibiti bamufungisha bagira ngo imana ntago ifite jimeri bari bazi ko abayobozi badashungura ngo barebe ndaje noneho umuntu igararya fotorera heza fotora ndimba tiya mudomo hapo fata amapura yose tiya mudomo hapo kuroze gira vuba digidi muri sitade yagiye mu pasiwadi ndimba shyiraho umunwa se wa muginga ako shyiraho ndimba sengerane nawe ibibazo shyiraho vuba gira vuba ndakukubita umwe shyiraho neza ako ndimba washyizeho umuntu ufata na korozapu korozapu ujya si korozapu ni ukwegera oya ubu noneho mwari muzi shaho ngo jimeri y'imana ntago ibabona yambaye n'isu bishyiremo byose ndimba masaba araguteza ibibazo burakuwegereza hakwegereza aho witinya ko muri ibisambo ko mwafashwe muratinya ufate neza n'ayo madetaye urebe n'ayo maribori n'ayo maribori ya mama sava ushyireho cyangwa umuyoboro ndimba urirutse ndimba digiti igarukire garuka tumureke garuka ntabwo yirutse digiti nayafashe ahagije umuntu w'umugore ugira ubwenge aciye umugabo hejuru y'ikintu cy'ikibabura nk'iki ngiki kuko cyanakigenda ubu turabafite we turabafite we turabafite ngiye papa sava amafoto niwe yafashe neza buriya zikondimba ati wa nyawe ari uriya wirutse uyu nguyu araducitse yewe buriya arancitse
umva ndimba twanyawe mufite muri izi nkweto urumva mufite muri izi nkweto amanoye nibirenge birima ikindi cyakabiri ndimba ati mufite amaguru yose n'amabunoye muri ipanaro mufite noneho nagatuza n'umudigi n'amabere muri uyu mupira ibyo mwavugaga byose ubu none hazagenda avuga se kwiranga umuntu yageze hanite azavuga ko ahageze itara turabafite ikoze ubu n'uburaya byumvitse nawe